Ibimenyetso by'agateganyo bigizwe n'imitemeri y'ibara se icunga rishije bishobora gutesha agaciro ibimenyetso byera birombereje biri ahantu hamwe. Ingingo ya 110 ku gika cya 11 cyangwa se cya 12 bavuga ko ibimenyetso by'agateganyo bigizwe n'imitemeri y'icunga rishije bishobora gusimbura imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye. Ikindi, iyo ibyo bimenyetso byakoreshejwe mu muhanda, bitesha agaciro imirongo iri hasi mu muhanda. Bavuga ngo babikoresha bubaka imihanda cyangwa bakabikoresha bafunze umuhanda ku buryo bitunguranye. Ikizamini ashobora kumbaza rero ngo ibimenyetso by'agateganyo bigizwe n'imitemeri y'ibara icunga rishije bishobora gusimbura ibi bikurikira. Uzansaba ko bisimbura imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye. Full stop, ntihagire akandi kantu uzongeraho. Ikindi ugomba kumenya, iyi mitemeri cyangwa se ibi bikona muri kubona hano, nibyo twita ngo ni ibyago bidahoraho. Ibyago bidahoraho bayikoresha bakora nk'umuhanda cyangwa se wagize ikibazo mu muhanda. Ushaka gukora ikizamini cya pozwa mu buryo bwa online, wakanda www.actioncollege.rw. Menya kandi usobanukirwe amategeko.